regis muri icyo gihe nuko yararimo abivuga. Diligence niko kuze kubyita ntabwo ari ibyo cyajwe rya muhere turisubizemo nabwo kijwe ngenda reba technique cyajwe rya muhere turi kurebe impapuro zanditse icyo kiveho ariko nyine none murakivuga ikindi noneho natewe iseseme n'abantu barimo mu nteko rusange bavuga uragenda kuba ngo hunter wari tering ngo rugende rugende baho rugende ntiyasenyutse arasa kuvuga yaraniwe n'iki tipe ya munaniye mu muryango nyanga rirukanwa official yarasenyutse yaramunaniye akakuza kuba ku mupira ibyo nikoraho ko atavuga muri kanjye ndagize ikintu iyo minota yange muri buyirye iyo ni rugende y'abagabo naru yari kumwe nawe bwo rugende y'abagore niwe munuze muri covid bavuga ngo yari abana babahaye amafaranga bw'abakobwa be bakina yayariye abana ndegamo umunyamakuru witwa Muramira Regis ukora kuri Fine FM. Tariki ya 25 z'ukwa 7 2022 mu kiganiro urukiko rw'ubujurire uwo munyamakuru yavuze ko umuyobozi wa rugende y'abakobwa yamuteye isese ukuntu abaza ibibazo mu nteko rusange ya Ferwafa ukuntu abaza ibibazo mu nama y'inteko ya Ferwafa nkaba nsaba ko yasobanura ukuntu umuntu w'umugabo ateye isesemi. Ikindi cya kabiri ndegera yavuze ko mu gihe cya covid abakinnyi banjye b'abakobwa birirwaga banyiruka inyuma ngo narabambuye nkaba nasabaga ko n'umutoza ubwo nibagiye kumuvuga abo bakinnyi abaribo nabo naho byabereye hanze iki kirego kubera ko atari ubwa mbere amarabitse kuko mbifata ko ari ukunyicira izina kandi akabikora nkana bashimiye ko mubyakiriye murakoze rurangirwa rwi ashyiraho na signature akurega ko wavuze ko uyaguteye iseseme natewe iseseme n'abantu barimo mu nteko rusange bavuga uyaguteye iseseme oya ko ngo yabuze mu federasiyo yewe rero ibindi sindi bijya mu reje sibyo ufite uburenganzira bwo gutara inkuru no kuyitangaza mu gihe uyifiteho amakuru iyo y'abakobwa ndayemeye ariko mu izina ry'ikiganiro urukiko rw'ubujurire icyo nemera ko dusabira imbabazi iyo mvugo yo ni ururimi rwanyereye birasanzwe ni imvugo itari ikwiye itari nziza iyo nakugira inama yo kuyisabira imbabazi ibyo ni ibintu bibaho mu mwuga wacu hari imvugo ukoresha rimwe na rimwe itari nziza reka bari ko mbivuga ntayakire neza niba ari nziza icyo numva wa umugabo ukagisabira imbabazi twese bitubaho ibindi by'abakobwa by'amafaranga ibyo ni inkuru waba waratawe ufite ibimenyetso byawe uhagazeho ariko njyewe nk'umuntu dukorana ikiganiro si byo njye numva kuri icyo rurangirwa rwose atubabarire afite ukuri atubabarire imvugo yaba mbi bibaho ikinyarwanda hari igihe umuntu akoresha imvugo wenda yibwira ko ari nziza ariko ntiyumvikane neza cyangwa oya si na nziza kuvuga ngo natewe iseseme ntabwo ari imvugo nziza iyo dukwiye kuyisabira imbabazi ariko ibindi byo wenda ibindi byo nzajya kubiburana kandi nzabitsinda ibindi byo uzabiburane umwavoka wa Fine FM arahari azagufasha mu burane ariko kuri icyo cyo ari ibintu biri obvious umuntu wese yumva ko kuri iyo mvugo rwose ruwi
rurangirwa nabandi ba president n'abandi batara bya cyane. Uko n'ubwo yavuze urumva yavuze muri rusange bari benshi. Navuze ko ibyo abantu barimo bavuga kuri ya dossier byanteye iseseme. Ariko ubwo barimo reka nisegure kuri abo bose bakoreshejwe kuri iyo nakoresheje kuri iyo mvugo yabo. Harimo kubw'imwe ruko nyine rurangirwa ruwiwareze. Ariko urangirwa n'icyo nagarukagaho. Tujye abantu banamenya rwa softe n'abantu batazagera gutyo bakubatirwa na regis wenda bashobora kuba hari ikintu bapfa. Ushobora gusanga regis yarahemukiruwi cyangwa ari yarahemukire regis cyangwa ari indi sambu cyangwa ikindi kintu. Ntacyo kuko rurangirwa n'umuntu navuga ngo naba naranitangiye mu buzima bwanje. Je nigeze kugendwaho bihagije na warabizi. Ngwana no kumufunguza ubwo general udakubana na ministre Mitari bari bamufunze. Ikuvuga ngo bamufungishije byagenze bite? Rwirurangirwa ari president w'agateganyo yasimbuye chief superintendent Ntare Gerard muri atletisme. Muri atletisme cyaje. Arangije aramusimbura by'agateganyo kuko undi yari yeguye cyangwa yegujwe kimwe muri ibyo ngibyo ndavuga Ntare. Agiye ruwiwe arakaba nka vice president warushinzwe ubuyobozi muri federation. Ruwi baza kumubwira muri komite olympique yaruwe na afandi rudakubana na ministre Mitari hari undi mugabo witwaga Murenzi w'umupolisi menya nigeze kumubona ku rutonde rw'abasezereye bwarashinzwe umutekano muri stade ari mu bibuga agira atya Ruwi baramubwira ati uravaho ntuvaho ruwaranga aravuga ati nkurikije amategeko simvaho yanze kuvaho aza gufunga ofisi arigendera arataha. Ministeri izana ingufuri icomekaho yindi niba ministeri barumpika izo babiteretse ariko bashyize ingufuri. Amakuru avuga nafitiye gihamya ko ruyaje agaca ya ngufuri. Muri uko kubikora ko bahise bamuyora muri uwo bamuyore muri uwo stade bajya kumufunga bamukorera dosiye nini irimo ibirego byo kwangiza inyubako za leta byari ikintu kinini cyane kidasanzwe ku buryo n'ubu abakirimo kuba na ari no kundega yaza ko ari muri gereza ntago byakubaha no byari ko bihuriye. Ubwo rero rwi agezemo nagiye in touch n'uwitwa G Islam no munya Algeria wa ari nka munyamabanga w'ishyamwe mpuzamahanga IAF federasiyo yo gusigara ku maguru y'isi musobanura njya kuri telefone ndanayishakishije ndamwandikira ndamwibwira nyemerera ko muhamagara ndamuhamagaye ndamusobanuriye icyo nashakaga ambaza icyifuzo cyanjye nk'umuntu wari nka ufite ahure na atletisme nafite nka poste ijya kumera nk'ushinzwe itumana nka press attaché urihuza n'abanyamakuru. Mubwira ko amategeko yo mu Rwanda nyakonsilita nyizeye ko rurangirwa ari legitime yemewe n'amategeko. Ahubwo ndamaze mwebwe muri mpuzamahanga mubihuza mute? Arambwira reba amadosiye ubwo twa dukuri telefone twamaze umwanya munini masaha nk'atatu abona birahura abona ntacyo yishe. Ubwo ruya yari agiye gukatirwa nduva bari ikibagabaga niho bayaburaniraga ariko dosiye zari zarakomeye kuko ikintu kirimo general kikaba mu ministre kibari kinini yari afitwe yari mu kamashu. N'ingingo umugabo Islam kugira ngo anyoherereze ibaruwa niburi iri officier mu izina rya federation y'isi yemeze legitimite niba mu gifaransa legitimite legitimasi ariko niko babyita mu cyongereza yuko koko ibimba mwene babyemera ibyo bintu legitima ni ukuvuga ni nko ku tsinzi umuntu uri legitime donc biremewe aremewe ara ehe na ingezeho nahanganye n'ikitwa babagabo navuze haruguru kuko buryo uri mukuru buri mukuri kuzageza ruwi afunguwe cyane nagiye ndabyibuka nagiye kureba procureur wa republique icyo gihe Martin Ngoga receptionist abona sinarinde ubwo n'umunyamabanga wabona sindi kuri list y'abashyitsi agomba kwakira ndafosinga njyamo kuko yogeza ngo ndemera mpite cyangwa ko nasigara uburenga umera nk'umusazi njyayo ndamwereka dosiye asanga umuntu ararengana dosiye barayikora neza ruya rufisa afungurwa kuri uwo mugoroba. Uyu munsi rero kuba ari kujya kundega nuko nongeye kugarura ya mvugo hari ibintu reba nyine kuva nabicira ahubwo rwose babibabaje umuntu nk'uyu nguyu ntabwo ari umuntu wagira wagombye urumva icyo kintu cyagombye kuba ari nk'ikihango ari byabo usibye ko abantu bahindutse ni wa muntu wakagombye kuba ukosereza kuko ntigeze mbikana kuri iyo nyivugo akakubwira atari ko warakoshe saba imbabazi nkuko kuri abo bagore yampamagara ambwira atari ko nubwo banditse ibintu ndi kubikemura nkuko wenda uyoweza tuwende iyo mvugo ukaza usaba imbabazi yes biba bibabaje rero siporo yacu yataye icyitwa fair play cyararangiye.
Ariko ibyo biroroshye ruwi ni umuntu w'umugabo nziko ataripfana n'umugabo ukunda kuri wenda byaramubabaje bishingiye kuri ibyo twavugaga ariko nziko cyari kibazo cyoroshye rwose reje icyo ndagikemura icyo ndagikemura oyo tuzita twanzure kugende mburane nawe oya nta mpamvu y'urubanza nta mpamvu y'urubanza nziko ibyo mbishoboye ruwi rwose turaza kuganira kandi nzi neza ko muri bwiye.